ibintu byose bimeze neza kandi biragenda neza. Ndabona mumeze neza kandi musa neza murakeye. Imana ibahe umugisha cyane, haleluya. Rero reka tubwirize bizaba byiza iyo twubishije ijambo mbere, hanyuma rero nyuma tukaza guselebratinga kandi tugende muri no mudu yo guhimbaza. Nabyo bizoba byiza, ariko kandi bizoba byiza cyane ariko tubanje kumva ijambo. Rero reka dusome muri Yohana ibice umunani, Yohana umunani no kuri mirongo itatu na kabiri, hanyuma tubi nawe aturebere Yohana tujuru cumi na kane uhere ku murongo wa mbere ugarukirize ku murongo wa gatandatu. Reka dusome hano Yohana ibice umunani umurongo wa mirongo itatu na kabiri. Bibiliya yavuze ngo, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Amen. Amen. Dusome Yohana ibice cumi na bine duhere ku murongo wa mbere. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanje munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, yaba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira hanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Kandi aho nja inzira murayizi. Toma aramubaza ati, Databuja, ntituzaho uja, inzira twabwirwa n'iki? Yesu aramubwira ati, njye nzira n'ukuri n'ubugingo, nta uja kwa Data ntamujyanye. Amen. Amen. Haleluya. Umutwe w'amagambo uravuga ngo, Yesu nk'inzira n'ukuri n'ubugingo. Amagambo atatu. Yesu nk'inzira n'ukuri n'ubugingo. Haleluya. Mbere tubanje gushima Imana kuba turi hano. Imana yadushoboje tukaba twahageze amahoro. Imana ishimwe. Ijambo rya kabiri turashimira Imana, tunashimira Bishop kuba yaratubwiriye icyizere cyo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Kandi mu by'ukuri twese turimo abavugabutumwa, kandi abavugabutumwa beza. Gusa nuko tuzatubwira ko cyangwa se wenda tukabwira ngo hari bamwe bibishinzwe cyangwa se bireba, ariko twese umukristo wese afite inshingano y'ivugabutumwa hano ku isi. Haleluya. Rero Bishop Imana iguhe umugisha, kandi duciye bugufi kubwo kuba hano hantu. Imana ibahe umugisha. Namwe nanone ndabiyegereje mu ijambo kugira ngo tuze kubana, kandi Imana irabana natwe kandi iradufasha. Haleluya. Narivuze ko tuvuga hejuru ya Yesu Kristo nk'inzira n'ukuri n'ubugingo. Hanyuma nituza kugira hepfo gatoya, turaza kuvuga password yo kuja mu ijuru. Password yo kuja mu ijuru, just umubare w'ibanga wo kugira ngo tuzoje mu ijuru. Kandi abantu babitekereza ugutandukanye, hari abatekereza ko gupfa ariyo nzira itujana mu ijuru, abandi bagatekereza ukundi. Ariko ndaza hano gutandukanya uburyo ki gupfa atariyo nzira itujana mu ijuru. Tuze kuvuga n'uburyo ki Yesu Kristo ari we nzira yonyine itujana mu ijuru. Semeni haleluya. Niba byabiza duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Aya magambo twasomye hano muri Yohana ibice umunani mirongo itatu na kabiri, ni Yesu arimubwira Abayuda, arababwira ngo namwe muzamenya ukuri kandi uko kuri niko kuzababatura. Niba arababwiye ngo namwe muzamenya ukuri kandi uko kuri niko kuzababatura, bisigura ko rero birashoboka ko bari bariho mu buryo kibatazi ukuri nyako, bituma rero ababwira rino jambo. Haleluya. Hano hepfo rero haje kuboneka igisubizo. Haje kuboneka igisubizo ku murongo wa gatanu igice cya cumi na kane. Toma abaza Yesu ati, inzira twayibwirwa ni iki?
Hallelujah. Toma yari ku muntu ugira amashaka cyane mu bigishwa ba Yesu. Turaza no kureba n'ahantu Yesu amaze kuzuka, amaze kwiyereka abigishwa be bavuze amakuru ko Yesu bamubonye yazutse. Ariko Toma aranga nti yavyemera. Arabamukereka we ubufite ubugingo ubamaze kumenya n'inzira. Hallelujah. Biragoye kuva hano na Westland utazi inzira. Ni ibibazo bikomeye. Nukuru kw'Imana. Niba utazi inzira, none niba ugiye Westland hanyuma ukisanga Soweto, kurabona izo nzira zihuye. Tizihuye pi. Westland urashobora gutega straight ugakomeza gutya, ariko Soweto wosubiririye. Nukuvuga ngo inzira, kumenya inzira ni ikintu cy'ingenzi cyane. Itangazo Yesu Kristo niwe nzira yonyine dushobora kunyuramo kugira ngo tugere mu ijuru. Haleluya. Kandi ni nawe kuri. Twebwe ubwacu hari byinshi twishingikirizaho tukabyita ukuri, tukumva kuko ari byo bidufasha kugira ngo tugere mu ijuru. Ariko siko biba bimeze. Hari ijambo nashuriwe sanga kuja mu ijuru ntafeya bisaba amafaranga. Tibishoboka. Ntabwo ari 200 cyangwa se ntabwo ari amadolari ibihumbi n'ibihumbi. Ahubwo kuja mu ijuru byonyine ni ukuba ufite bino bintu bitatu bikubiye mu muntu umwe. Ni ukuba ufite Yesu, kandi ufite Yesu afite ukuri, afite ubugingo, yamaze kumenya n'inzira. Nta yindi shortcut. Ibyo dukora nta na rimwe n'umunsi n'umwe bizadefanda urugenzi rwacu rwo kuja mu ijuru. Haleluya. Hano ku murongo wa gatandatu Yesu aramubwira ati ninje nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawuja kwa data tamujanye. Haleluya. Ni ukuvuga ngo inzira itujana kwa data yonyine ni Yesu Kristo. Ano magambo yababwiye ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana naje munyizere. Ni igihe yari hafi no kugera mu rupfu akomeza gusezera abigishwa biwe, ababwira aya magambo, arababwira ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana naje munyizere. Arababwira ngo mu rugo rwa data harimo amazu menshi, iyo aje kuba ntayahari aho mba mbabwiye mba mbakuriye inzira ku murima. Ni ukuvuga ngo iriya mu ijuru amazu yaruzuye. Amazu yaruzuye ni ukuvuga ngo nta fundraising n'imwe twokora uhereye hano muri Afurika ukageza muri Amerika na Asia na Australia ngo twubake inzu iriya mu ijuru. Edaheri twibajije ikibazo twaba ngo ikibanza cyo mu ijuru nangahe. Twabona igisubizo kweli? None niba tutazi ibiciro by'ikibanza twamenya ibiciro by'inzu? Atukuzwe. Amen. Tugira gutya. Hallelujah. Amen. Nta fundraising n'imwe, iryo ni itangazo rinyuze ku isi hose twokora kugira ngo twubake inzu mu ijuru. Amazu yaruzuye kandi ayo mazu ni meza. Yesu yabwiye abigishwa barabwira ngo iyo ataje kuba hari mbabwiye. Ukomeje gusoma ibice byo hepfo, Yesu bamaze kumufata bamujyana mu rukiko kwa Pilato ari mu rubanza, kandi usarire Abayuda nta kindi bari kubahora Yesu ntacyo pi ngo nuko ngo yise nk'umwana ngo w'Imana, kandi akavuga amakuru neza yo mu ijuru uko ari. Nukuru kw'Imana. Akavuga amakuru yo mu ijuru uko ari ngo ni cyo ngicyo ngo nuko yita nk'umwana w'Imana. Pilato abisuzumye asanga Yesu arera nta kibazo na kimwe Yesu afite. Arababwira ati reka mubaheze mwenyine mumenye uko mubigenza. Ariko nabo baranga baravuga ngo ntitwotimiza ijambo rivuga ngo Yesu arapfa
ngo bidutimirireho ngo bizumvikane ko twishe Yesu. Hallelujah. Noneho barangije bamaze gusuzuma urubanza, Pilato aravuga ngo ta rubanza Yesu afite. Hanyuma Pilato abaza Abayuda, arabaza ati se baraba na Yesu mbabohorere nde? Abayuda baravuga ngo utubohorere baraba. Hallelujah. Kumuntu w'umujura mwicanye baramubohora, Yesu akomeza kuba muri prison. Kandi gitangaza na Petero. Petero yari umwigishwa mu bigishwa bari bagaza bakurikira Yesu cyangwa se abigishwa ba Yesu. Ariko Yesu ngo ari mu gashamba k'Igetsemani yaramubwiye ngo wowe Petero Isaka itarabika uzobunyakanye inshuro zitatu. Yesu bamufasha ari nijoro, bwagiye guca Petero yiyakanye Yesu inshuro zitatu. Bakamubaza ati se ko tubona uri umwe mu bigishwa bagendanaga na Yesu, waba uri we? Oya, agakana. Kandi gitangaza amaze gufata Yesu kira gitero cyari gishorowe na Yuda, Petero yajanye nabo. Ibyo bibazo byose bari kwamubaza Petero yari kumwe nabo ngo hari mu ijoro ngo habe imbeho ngo barakomeza barota arota umuriro, abasoda baraho ngaho bari kota umuriro, kandi na Petero yari araho ngaho. Ariko muri abo basirikare hakaba hari umwe ufitanye isano na yes umwe Petero yari yakebye ugutwi yari ahari, hari harimo umwe niwe bafitanye amasano. Urumva ariko keka ko Petero ari mu bigishwa ba Yesu, ariko Petero bamubaza agahakana akavuga ngo sindi mu bigishwa ba Yesu. Yes. Ngo imvugo yawe yonyine n'ingendo yawe ukugenda uri mu majepe ya Yesu ngo yashye uko ndi mutangaye na Petero yeme gusa nyine titwamubwira ngo turamugaye ariko ntakundi mureke tuzoza twihagararaho mu guhamya Kristo. Haleluya. Ureke icyuzi uzaza ukidefanda bigere aho uzira ukuri kubera Kristo. Haleluya. Password turigaruseho yo kuja mu ijuru ni ukwizera Yesu Kristo. Haleluya. Nta bintu byinshi by'ibigagiro ngo wenyine wumve ko ufite stress y'ibintu byinshi. Mu gitabo cy'Abaheburayo niba yes Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa munani niba ntibeshye sorry Abaroma kaga dusomere Abaroma igice cya mbere umurongo wa munani. Saho papa saho ni mu Baheburayo sorry haba ngo abari muri Kristo Yesu nuko rero abari muri Kristo Yesu. Yes good urumva nakoze inverse. Yes so papa yes biri ravuze ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu tateka bazacirwaho kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryaba batuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Haleluya. Amen. Dose mana cyubahiro. Atokuzo. Nuko rero abari muri Kristo Yesu tateka bazacigwa. Ubundi ninde waguciriyeho iteka kandi wizera Yesu Kristo? Tashobora kuba ari wowe wenyine. Haleluya. Abari muri Kristo Yesu bose tateka bazacigwa. Kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo ryaba batuye mu itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Cyakagira umunsi n'umwe uzongera kwikiraho iteka ngo uvuge ngo tuzaja mu ijuru. Niba uzi Yesu Kristo waramwemeye uzaja mu ijuru. Nakoze definition zitoya. Akenshi twebwe tuzi ngo kuja mu ijuru ni uguca mu rupfu cyangwa se urupfu niyo nzira itugeza mu ijuru. Ntabwo ari byo.
ndaza gukora definition mutegera no gatoya nazanditse kugira ngo ntaza kubabwira amafuti definition ya mbere nakoze hejuru y'urupfu kugira ngo tuzatumenye itandukaniro kuja mu ijuru twavuze ko ari ukuba ufite Yesu Kristo hanyuma rero gupfa cyangwa se urupfu ntabwo ariyo nzira itujana mu ijuru ahubwo gupfa ni etape ya nyuma yo kubaho muri yisi hallelujah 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 ariko kandi akaba ari nayo etape ya mbere yo kubaho iteka ryose muri Kristo Yesu kubiza dusubira muri iyo definition ni ama definition icyenda nuyandika aragufasha tutugasura ko umuntu apfuye ngo yagiye mu ijuru oya just niba tuzi kuko yizera umwami Yesu tuzamubwira icyizere yuko yagiye mu ijuru ariko niba apfuye gusa bisanzwe kuko turaza no kuvuga ari definition yavuga iyo gupfa bije kugira itugeza mu ijuru aba isilamu nabo bogiye mu ijuru kubera ko nabo barapfa ariko kubera ko batizeye umwami Yesu habe nubwo bapfa ariko bafite danje kubera ko banze kwizera umwami Yesu haleluya haleluya ko turafashwa yego definition ya mbere twari tuvuze ngo gupfa ntabwo ariyo nzira itujana mu ijuru ahubwo gupfa ni etape ya nyuma yo kubaho muri yisi ariko kandi akaba ari nayo etape ya mbere yo kubaho iteka ryose muri Kristo Yesu kubizera umwami Yesu amen definition ya kabiri iravuga ngo abapfa kubizera tibavuga gupfa ahubwo barasinzira ariko batizera barapfa urabona rino jambo gupfa ni nkaho mu gifaransa hara donc hari chapitre twize ya mafigure de style hari yo bita hyperbole yo hyperbole yani ni figure de style yo ku exagere kintu kurengesha kintu yavuze ngo runaka yapfuye uzumva ko just nta nkaho ntabyiringiro byuko kandi tusongera kumubona kubera ijambo bakoresheje ariko twebwe kuba Kristo twakagombye kuvuga ngo yasinziriye definition ya gatatu yes gupfa kubatizera ni ukubura ubugingo buhoraho definition ya gatatu gupfa kubatizera ni ukubura ubugingo buhoraho kuko Bibiliya yavuga ngo unyizera wese naho yaba yarapfuye azongera biho nuko umuntu wizera azongera nubwo yaba yarapfuye azongera kandi abeho gupfa kubizeye umwami Yesu ni uguhindura residence iyo ni definition ya kane gupfa kubizeye umwami Yesu ni uguhindura residence cyangwa se makao cyangwa se ibyicaro sibyo cyangwa se ubuturo ukava mu buturo ukava mu buturo mukava mu buturo bwa mwisi ukaja mu buturo bwo mwinjuru kandi ubwo nibwo buturo bwiteka ryose gupfa ni inyungu kuba Kristo hanyuma bikaba igihombo kuba pagani cyangwa se kubatizera twebwe kubapfa ni inyungu hallelujah hallelujah yem cyane hallelujah hallelujah gupfa kubizera ni inyungu ariko kandi kubatizera ni igihombo kubera yuko abizera bazongera babeho abatizera bazapfa nyine nuko namwe mwongeraho akanya definition ya gatandatu iravuga ngo iyo gupfa kuja kuba ariyo nzira itugeza ku mana cyangwa se mu ijuru aba isilamu nabo bogiye mu ijuru kubera ko nabo barapfa kuko nabo baca mu rupfu ariko rero niba temera umwami Yesu bazapfa iteka ryose hari ukuba iteka ryose no gupfa no gupfa iteka ryose ufiteka ryose ni ugufutizeye hanyuma kubaho iteka ryose nabyo ni ugupfa wizeye tubisiko definition ya karindwi gupfa kubizera yes niko twabivuze gupfa kubizera
nikawino definition ayisubiyemo gupfa kubizera ntibibaho ahubwo bavuga gusinzira igifaransa nicyo keza kivuga neza aho kuvuga ngo umuntu yapfuye bazava ngo ili nuzakite yadukuwemo yatuvuyemo iyo ni figure de style bazabita ngo ni euphemisme ni euphemisme bazava bavuga ngo ili nuzakite iyo euphemisme iza yorosha inyito kugira ngo yani ureke ku exagera enfe izigabanya ubukana bw'ijambo yes aho kuvuga ngo quelqu'un est mort cyangwa se quelqu'une est morte uravuga ngo ili nuzakite yadukuwemo ili nepli takiriho ili nuza precede yatubanjirije ili nuza abandone cyangwa se ilarandiso name adie haleluya aya magambo afite imbaraga impamvu nanditse zino definition urabona sinashotse zifata mu mutwe ariko nabyanditse kugira ngo nawe nuza kuzikenera uze kuzandika gupfa definition munani gupfa ni absence totale y'umuntu hano ku isi ariko bikaba presence definitive mu bwami bwo mu ijuru gupfa ni ukubura gupfa ni ukubura burundu hano ku isi abantu tibazongera kukubona abantu tibazongera kukubona uko niko gupfa haleluya ariko kubizera ikaba presence definitive yo kubaho iteka ryose ese uko birumvikanye gupfa ni ukubura burundu hano abantu tibazongera kubona image yawe ariko kubizera umwami Yesu wabuze hano mu isi ariko kandi mu ijuru uzabaho iteka ryose kandi abizera yes ngiri definition y'icyenda gupfa kubizera umwami Yesu ni uguperisista rero hano nakujyamo verbe zibiri verbe persiste na verbe existe ndazisobanura zombi kandi birumvikana persiste ni ugukomeza kubaho c'est la continuité d'existence persiste ni ugukomeza kubaho ni ukuvuga ngo abizera nyuma yo gupfa bazokomeza persiste bazokomeza babeho ariko tukiri hano mu isi nous existons turiho turiho existe ni ukubaho by'agateganyo hanyuma persiste ni ugukomeza kubaho iteka ryose dusoreje ku ijambo rivuga ngo Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ntawuja kwa data atamujanye fair cyangwa se password yo kuja mu ijuru no kwizera umwami Yesu
Thank you.
Bwana sifiwe sana. Atukuzwe Yesu. Tugira uki. Atukuzwe. Atukuzwe. Atukuzwe, atukuzwe. Anyongore ijambo ryiza bikomeye. Anyongore ijambo ryo kumara impungenge z'umwanya. None tuzamure hanyuma. Namwe bageze kuri cyenda gusoma bongere. Kona kenera ngo mbaze noneho mu muhage uko umuntu aza celebrate iyo ya yubise si hazi biyagwe gu celebrating ushonje atukuzwe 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 rero tugire tuzamure tuzamure amaboko kandi buri ya gari hari jambo tuzi ngo kuzamura amaboko ngo nuguheze imana icyubahiro ahubwo twebwe nuko imara icyubahiro isemvuze gute subira kuzamura amaboko aho ntabwo biramanisha guheze imana icyubahiro ahubwo nshaho definition ubiheza twebwe nuko imara icyubahiro nuguca bugufi hanyuma yesu imana igabwa icyubahiro katureke tubaze tureke gushanganya ibyo bintu tubwire ntesiko rero reka mbongere gatoya hanyuma mushaganye kandi turageza ku icyenda turamara twica hari n'igihe hari n'igihe iminota aje bambaye toyigeza iyo mbonye abantu baratamiye gucya nuko babirangije ngaho kwaharenze kwaharenze aho
Thank you.